wa prizere ko bumeze neza cyane abantu bacu. Aba ni abakozi b'Imana guturuka mu mujyi wa Kigali. Yego. Babazanye ijambo ridasanzwe. Apo. Bazanye abahanzi badasanzwe. Neza. Bari mu mwuka udasanzwe. Kabisa. Ndakubwiza ukuntu ureba bano bantu zaje umwakuka. Kugira ngo kumwakuka. Umwakuka. Ongera ngo kumwakuka. Eh sana. Ngunera satima nijijisha. Amashanyarazi yakangota. Yes. Nanjye umuntu nera satima ndamujuje burya papi natwe tuba dufite bo tuzite. Oh mana. Kwa kingirije iduka Bishop. Iri duka rero. Eh. Iruzuye. Bo nindi kinguruka ndagukinga. Eh. Nindi kingu nindi kinga gukinguruke. Eh, okay. Ariko ningira gutya biragenda neza. Yego. Iri duka kuzamo si ubuntu urumva? Nukuzana ituro ryishimwe tukaguha gori rose. Tanga se didos. Icyari gori rose cyashubutsemo didos. Didos mbugira ngo didos. Didos. Ongera ngo didos. Didos. Ariko suze kudija. Eh, byataye. Ndakubwiza ukure reka tutaye ko tutabyibagirwa murabizi umwanya n'umwanya wo gusenga. Nabizi ko twabimenye ko tuzadutanya dusenga kandi tugasenga ibintu bigezweho. Rero masana budababwiza ukuri ibyo nkunda kubabwira cyane. Yewe na papi turabana Imana yahamagaye muri iki kinyejana kugira ngo tuzure ukuri mvugira ngo amena cyane papi. Amena cyane. Hari ibintu Imana yavuze mugira ngo nibizasore ko byaratangiye birimo biragenda bisohora. Haleluya cyane. Haleluya. Ubu hari abantu bari kugenda batekenika babesha kugira ngo baze kuri televiziyo ngo babwirize ariko twebwe ntitujye dutekenika. Imana Imana vangwe ni mugende mukore mvugira ngo mukore. Hari ijambo ryo vangwe ni mugende mu mahanga yose muvuga ubutumwa bwiza. Mvugira ngo ubutumwa bwiza. Aha, umva. Dite ariko numva atangiye, umva. Ongera gake, umva. Tugiye gutangira dusenga papi. Umva. Gusa ngo wanga amanota. Tewe se. Eh, abantu bari guhamagara ikaramo. Amanota agomba kuba byo bangamaga. Kureka tanye n'umuntu umwe mbere yuko dusenga. Eh, banza witaba abantu babiri. Amazi ni abantu babiri. Cyane. Yesu ashimwe mukozi w'Imana. Yego. Amugende wa ngo amina. Ongerera cyane ngo he. Yari yashyizemo ibiceri. Yes, turi kumwe n'umuterankunga w'isabune nziza cyane ya Detrex. Wowe ushaka koga ukambaruka berwa ukoresha isabune nziza cyane ya Detrex. Ushatse kurya wirire snacks nziza cyane za Didos papa. Yizi rwose iduka narizanye mwamvugiye ngo iduka. Iduka. Dutangire dusenga. Senga. Mwami Imana nyiringabo. Aya masaha umunsi ni kwa kane. Aya masaha. Tuje mu kiganiro turukana daimoni w'inyatsi ku bugingo. Ni izina rya Yesu Kristo. Turukana daimoni wari wateye ubwo abantu batureba turabirukanamo daimoni ubwoba. Yego. Turayifata mpira. Oh man, abari bateguye ubukwe mwana. Ubagire neza ku murenge 15 baremewe. Tubohereje ku murenge mu izina rya Yesu Kristo. Turukoreza hano ku murenge. Tubere ku murenge. Abari bafite ikibazo cyo kubyara tubahaye. Tubahaye urubyara. Oh haleluya. Abari bafite ikibazo cy'ubukode kuyo mudaimoni wo gukodesha. Tubereje mu mazu yanyu. Haleluya. Abari bafite abana babananiye banwa ibimoji papira kadusengera abantu bafite abana banwa ibimoji sha. Turakubita imbaraga z'ibimoji. Ari kuzigutwita uzigutwita umwana amezi 9 aragize akakunywana itabi. Oh ndirukana daimoni urumaji mwizina rya Yesu Kristo. Ngo baranayoyoma. Eh. Ndirukana umudaimoni wo kuyoyoma mwizina rya Yesu Kristo. Mwami Imana urubuntu bwawe tumwe fata turyoherwe nazo urumva mwami. Turye snacks nziza cyane za Didos. Turye Didos tugubwe neza ibintu by'ibitabi tubereka. Ndirukana umudaimoni ubuhehesa abagore abagabo muca abagore inyuma n'abagore muca abagabo inyuma. Ndirukana uwo mwuka wo kuvanga utwana mwizina rya Yesu Kristo. Gasanga ubyaye akana gasa nka papi. Yababyaye nabi. Ntago myaga burya ipfizi ngo ibyaruka ibyagiye none se ubyaye. Gucyo byarira umuturanye. Oh, mumvugira ngo amera twaranyije gusenga. Imana ibaho umugisha rero tugiye muri cya kiganiro cyacu. Mvugira ngo ikiganiro. Ikiganiro mumenyereye kuri buri wa kane saa 11 n'iminota 30. Muri kumwe na Bishop Gafaranga hamwe nande DJ Ndahiro Faris Papi, DJ P. Mumvugira ngo amen. On the mix. No bita ninde urusha undi munsi tubabariye abahanzi. Bibihanganye ariko reka tuwe dukubite mu muhanzi umwe. Tuze tukabyina kwe turi mu mwuka wo gusenga tuze tubabwira abahanzi tubazaniye DJ ngaho shyiramo abahanzi tamushyiramo neza ahita nkukubita amajaga ujya guhinga niko nakubwiye hari iki nshinja noneho ariko my friend DJ yeah. Akira nanjye ngo Feleste reka twita buno muntu mwitabe Yesu ashimwe mukozi w'Imana
afite wa mudayimoni wo kwiyumva. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe gafaranga. Meze bite mukozi w'ima? Uherereye ho muvandi witwa nde? Merereye yandi mikaye kucumbi. Igicumbi urya didosi? Bakoreshi. Byose urabirya. Ahari gwe rero sihashubutsemo didosi. Jeba nitabize mana erite shense. Mhm. Ikintu cyakunejeje hagati yanjye na papi ni igiki? None. Wemera Imana? Ngawohereze cya cumi kuri ino nomero uhamagaye. Amazina araza ariyo yandi ni umukozi w'Imana nyine guturuka mu mujyi wa Kigali. Gafaranga rwose. Natwe turabemera musurize n'abantu b'igicumbi bose babwire ngo umukozi w'Imana azaza gutwika umuzimu ngo hari ukuntu ngo mu bintu by'imyaka haje mu burwayi ugasanga na didosi ntuzi abana neza. Uyu ni umukiriya wacu mwiza. Uyu ngurumba ni umuntu w'igicumbi turamushuje cyane. Namwe mwese turasuza ababyeyi b'inshuti zacu mwe mwese namwe dusengana suje n'abantu baguye papi ngere muzabyuke gukorera Imana nta gihombo mbere yuko dukomeza kubitabara katubwira abahanzi uno munsi bagiye kurushana. Ndabeshya ndahiro naba mbeshya nagura kubeshya rwose. Umuhanzi wa mbere n'umuhanzi bita Mr. Kagame watubwira wa kabiri nawe muhanzi wa kabiri nuwo bita Jace. Jace yeah Jace turagera urukundo rw'injyana narwo imfatiro zagozwe se zarasenyutse arakanunye nakunzemo kurusha kandi ngabafana tubatera amada none ngo nabayo yo mangara bakarabye aramana daririmba bro bugira ngo aririmba uraza kutubwira hagati yabo bantu babiri ese ndu umufana munyine ngende uyu muraje ko mutubwira hagati yabo bahanzi babiri ninde urusha ninde urusha ndi Mr. Kagame yaravuze ngo ninda mukame mutse ntimuzabimbaze nime mukiri uyu muntu nimubimbaze nimubimbaze bimbaze mubi katutaje twitabaze bimbaze yese aba bantu tuzamuka ngiye nko kugitanga ibintu bigenda neza cyane. Yesu ashimwe. Irijwe no munsi urari hande ninde urusha undi hagati y'abantu bahanzi bombi? Mr. Kagame. Okay, ujye urya gori rosisi cyangwa se urya didosi? Urya didosi. Gori rosisi niyo yavuye muri ubundi didosi. We ndumva uri umuntu w'umuhanga cyane. Uherereye witwa nde? Havuga Imana. Wowe uyu munsi mwuka yagutegetse gukora iki ko ngiye negetse kwambara tise na congo? Yagutegetse kurya didosi. Guma mu mwuka ntuvemo urumva? Ye ndi umwe mu bakozi b'Imana mu gihugu batarya ruswa bishop urumva? Ndi umwe mu bakozi b'Imana batarya ruswa mu gihugu cy'u Rwanda. Vugira ngo amen. Amen. Urakoze cyane kiriya. Uwo bita Mr. Kagame kujwi rimwe. Yego. Kujwi rimwe ryonyine. Aha nabandi turaza tubita ariko nshaka kugira ngo mwongere mushyiremo. Twitabe none mu kiriya. Yego kiriya. Yesu ashimwe. Uyu we rwose ariryamiye. Reka tuze tuzamuka n'indi ndirimbo imwe DJ, indi ndirimbo imwe yonyine gusa. Uyizamura neza, tuyumva neza, tubyina, tuza konye twitaba andi matelefone mutubwira. Ariko nuburetse, abanza nitabu no mukiriye. Yego kiriya. Halo. Yesu ashimwe. Hano ni kuri BTN, wahamagawe ni Bishop Gafaranga. Hagati y'aba bahanzi bombi twakubwiye ninde urenze undi cyane ninde urusha undi? Niyo tugendamo. Niyo tugendamo ubwo niko tutanaberetse na bodyguard. Rega turi abakire niko tutirata. Ese nkubeye? Tuzo kukubeshya ngiye mu rugo bangu biti nko kwa isabune nziza ya detrex cyangwa tukoke bita sawa. Kaya ndi umwe mu bakire mu gihugu batirata. Ngo tubwire sasa rero hagati y'abantu bahanzi bombi ninde urusha undi? Mr. Kagame. Murakoze cyane. Mr. Kagame n'amajwi ye abiri. Amuhanzi harya ngo bamwita Jace. Jace ijwi zero.
Zero kurabira Mr. Kagame. Yeha. Mr. Kagame se waririmbye andirimbo wabuze ni ihe bayandi bahagaritse ni iyi. Ningi ninde wayagaraka twitabwe no mukire amakuru ntayo nzi. Haro. Yesa shimwe. Ayimbaza Mr. Kagame. Mr. Kagame. Amajwi bayangahe? Amajwi atatu. Ariko reka madeni. Ana suya pu. Abadeni tabwe no mukire ashangaje. Nitabe shakiriya. Yesa shimwe. Tamu demo no kwiyumva. Aro. Aro. Yego yego kirya. Mukomere cyane muvandimwe. Yego. Yego umeze ute? Yego Salimu hagati y'abantu bahanze n'inzu ndi rero. Mr. Kagame. Mr. Kagame majwa ne. Urasenga se? Cyane cyane. Kono kombonye mu buryo bw'umwuka igiyene kiri kukwirukanga inyuma. Kandi igiyene kivuga bya bindi. Kandi igiyene kivuga ubusambanye sha. Eh? Eh, mukozi w'Imana ndabeshye uziko ngufasha nahita ndimeneramo. Wa yari ko ndakubabariye ndu mukozi w'Imana. Eh, natwe turabemera. Murakoze. Murakoze cyane ariko ziko buryo abantu baba ari tayari. Mm. Ariko kugira ngo use neza bisaba gukaraba isabune. Gukaraba isabune nziza cyane ya Detrex. Yego. Iyi sabune noneho niyo sabune woga abazimu bakagenda. Cyangwa se ukoga isabune nziza yitwa sawa. Ariko Mr. Kagame ndumva yatsinze. Yatsinze. Kanitabe na kano ga telefone numva icyo kaza kamera. Yego kiriya. Zanga. Uyu warahuze tubibutse yuko iminota yacu irimo iragenda yihuta kandi bibyoshye nibigira gute baramwitama nabwo ngo ubu turimo turagenda dusoza ndabizi beshe mwamusha kugira ngo muhamagare nyuma y'ikiganiro mutubwira ngo bimeze gute twarasoje twagiye ushaka kugira ngo ugere tujye tugukurikirana tukumve ndetse n'igitekerezo cyawe kwa kabiri tuza tukigendereho ushaka kuvuga tubutamu zavuge kuri uno muhanzi muzatubwire kuri uno muhanzi mutubwire umuntu urenzuni ujye bahereza ubutumwa ajye no kuri Instagram ujya kuri Instagram wandikemo Bishop Gafaranga kukanyura uhita umubona umusore mwiza usa nkanje urumva nurangiza uhita umufollow hasigo mwereza igitekerezo cyawe yego izi shimwa nuzi pese ariko ishimwa yashaza bwa ngo ndagira ngo nimba ari ikintu cinjuru mbwire utenda kushinja iki ngiki nimba ari umubyizi ntacyuye mbwire wenda ndakubwiza kuri nkwemere kukugurira inyama nka kugera gute ariko ngo intari irihigira ubwo mugoro uramufita katwita buna mukira yego kirya Yesu ashimwe uri umunyamahirwe nkwitabye nimo ndagusoza hagati y'abantu bahanzi bombi ninde urusha undi arakazi inde jayce jayce bw'abaye amajwi abiri kuri amajwi amajwi urakoze cyane kwita undi muntu umwe aze adukize adukize undi umwe wenyine gusa niwe menye iyo ndirimbo nsigamo twigendera cyane rwose hita menye umuhanzi watsinze warushije undi ubundi asigaye bari wemba kubitira bamusigaremo mwumva ariko igihe ataraza nababwira abantu bahamagara avuye mu kigano mujye mwiyanga nababwiye abantu muzajya mutubonera mugende kuri Instagram rewo bita Bishop Gafaranga ubundi uje umwagera gusubize ridos urazibona mu maduka yose mu alimentation mu makiosque hose isabune nziza ngo uhitemo yo koga kumesesha nibindi ni Detrex cyangwa se noneho ingi yitwa sawa sawa ingi yitwa sawa urayoga ndetse nka kabariyo nza guhindura kabariyo nza gukaraba no munsi iyi sawa niyo ndibuze gukaraba yo ndakuremeye urandemeye yenda kuremengira ibintu ndakanita buno muntu yego Yesu ashimwe. Umuntu ndumva. Yesu ashimwe cyane. Ubu turumva yibereye mu bindi bintu. Umuntu tugiye kwa mahirwe wanyuma ubundi tugacutsa ngewe no kubeshye umubyizi mba nkucyuye. Wanyuma. Katumwitabe. Kuko bivuze. Yesu ashimwe. Amen amen. Uri kuvugana gafaranga uri nduherereye. Uri ingoma. Hagati y'abantu bahanzi bombi ninde urusha undi ninde urenze undi inde Jayce amajwi atatu Mr. Kagame amajwi ane bivuga ngo Mr. Kagame ni utahanye igikombe cy'uno munsi umuntu muzi rubwire ngaze ahamagare gafaranga mukubite igikombe cye cy'uno munsi ndamukubita didosa agenda rya amatama yongera none umuntu tumwitabe mwitabe tumuha amahirwe shaka no kugabanga tumuha amahirwe bweza abasigira bavangira Yesa shimwe kiriya. Karame karame muvandi. Hagati y'abantu bahanzi bombi ninde urushundi.
Eh aratukanye. Korode muri terima. Yego korode warorowe wararezwe. Ni Jayzi. Aha. Jayzi, Jayzi, Jayzi. Ariko yaratukanye bwa mbere. Ko bibaye ikibazo. Amajwa ni Qur'an. Ane Qur'an. Ubu ni none twitabu wanyuma. Wanyuma se. Rekuyiro naza bisoza. Nta yandi mahirwe. Yego kiriya. Yesashi, yego. Ndakumva cyane hagati y'abantu bahanzi bombi ninde urusha undi. Jay C. Urashaka indirimbo ya Jay C. Imwe yonyine dusoza twanagiye mu bye bye utsinze mwamwumvisha. Muyishyiramo nibyine nisokera di.